Ikimasa kimico myiza abana bagikurira amabyegere. Ikimasa kimico myiza abana gikurira amabye. Nyina bishana kuti ko umuntu witonda. Iteka ryose amukoraho icyo bashaka. Baramumenyera mbere. Nyina barakumenyera. Nimba nawe witonda. Ariko Fabrice ubwo umvuza arongora ugeze ku myaka ingahe? Kumva uvuze uti ngiye ngiye kurongora umugore. Arongora umukobwa wawe. Jamu boro yanjye kandi yo boro ni baramuka bazamu bayibonye nibo bari bwayigurishirize ubwo nkazindi kurwakare mitangenda nyitsimbura mpimuza bibiri byanjye babimansubira mu rugo usubira mu rugo eh nkayahereza mama umuntu ukaba wabaye ugahita uryama cyane ngo wahita ukomereza narayamuhezaga nkishubira kwisyagera no kwinywera za tineri nuko nabeshye ko nageze convention naze ningira ijyayo nabeshye ko nageze Icya kabiri nacyo nabeshye. Nabeshye ko ninjiye muri arena nkareba mu mupira wa basket. Kandi sinzi nitafari kuri. You already know my people out there. Ya dem call me a good bad boy shata kula believer champion monster conqueror for real. Diti cha diputi cha conductor vibrator boom fire. A Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza, a number one rapid test boy. I live the life I love, and I love the life I live. The top shatter number one, Fabrice. Yo. Niyonguru Fabrice. The top shatter number one baddest, Gaso G. The name of Jonesy, Vugamu Chinyarwanda Wash. Vuze Gaso G. Mariko, Gaso G is the name of Jonesy. Niyo Nkuru Fabrice. Man from Miami. Man from? Miami. Nabandi man from Toronto. Nabanzimiza mu kinyejana cya kangahe? Ngese ko ni mane bizika banje abameze nkanje azavuka nyuma y'imyaka 500. Bakari imyaka 500. Mu kinyejana harya si nigise ko cyawe nako kizaba kibaho. Sasha uje ko nyanzaba padiri. Inde? Indi za padiri uziko nye ariko nyine mbere ya congratulations ku za padiri yakora mu samari uje mana ni imana uje ariko gasoji na Fabrice ikibaza cyumva subize hagati yanyu uba wumva Fabrice akurusha ubwenge cyangwa uba wumva umurusha yamba yabuzwa gute kubundusha kandi nyine ndusha amashuri kurusha amashuri kumugana bakurusha byose Fabrice, wabumva gasoji umurusha ubwenge. Ngeze. Asanga hamwe erega buri muntu wese nanjye ngurusha ubwenge kandi nawe ndute ariko ngurusha ubwenge. Kuko araho nakubwira igitekerezo nawe ukakimbwira. Ah. Ate niyo mpamvu mbona umutwe wabaye munini. Nina kubera ibitekerezo byinshi. Kubera ibitekerezo byinshi. Undi wabugiye mu gatandatu ariko ubure gutunga. Mbona umutwe wabyibushye byagenze. Nanze kubivuga nabi kugira ngo wenda abantu batabyumva ko navuze ngo urutwe runini. Muratangiye. Ubura ugize urudegede. Muratangiye. Mundekere kino gishyaba cyanjye. Niko Fabri. Byagenze bite duherukana ngiye umutwe utangana gutya kabisa. Cyangwa urimo urakura. Hayi warabyimbye usigaye wi. Masa arabyimbye usigaye ushyiraho turinete kugira ngo abantu batabibona. Dori. No mari. Dori. Azi no munyine. Dori. Nge ndimo ndakwibariza kubera iki mbona habyibushye. Aha. Yarago nabyibushye rada. Aka navona arananutse. Mbona arabyibushye. Okay. Uyu munsi rero nishimiye kongera guhura na Fabrice ndetse na Gasoji tugahurira mu kiganiro kimwe. Fabri. Ubuzima bwari bumeze gute hano hanze byifashe bite? Bumeze neza nyine. Rega umuntu akura nibigerageje imwe na bimwe mu nzira. Mhm. Ariko nyine umuntu abicamo kandi akanabitambuka. Ako wowe ni ibihe bigerageza uhura nabyo Fabri. Yes, ugerageza. Hari ufite imyaka 10 n'ingahe? 14. Ikigeragezo cya mbere mu mwaka. Ako aburezi warakuri. Nashyaje nacyagera kuri ubwo maruka shaje mu kwa gatano. Yewe ikigana tugarukana nacyo kiri hejuru yanditse bona nkuru Fabri n'icyo giye tukizamo. Kigana deruka gukorana. Ureko ari ameza n'akimaze. Kari se nawe ubwo nakwaga nkoze nakoze bide. Yo nuyu ngo nawe sho yakoze bide. Kuri 10 n'ingahe yawe? Ine, kuri 14 yanjye, 15. Ave vangiri ave muze shaje nkivangiri yo kwishinga na zari ora nduta ibyumva ufite ibimenyetso bituma unduta ibihe cya mbere ni mukuru andusha amashuri n'ibindi ntaba nshatse kuvuga nawe yiyizi ariko Fabri
Nizi gituma abantu bashidikanya ku myaka yawe. Ubona biterwa n'iki nk'abantu barimo kugura kuri ya gutivijo kandi ukanya babwira impamvu baba bashidikanya ku myaka. Erega rimwe na rimwe buri muntu wese arashidikanya. Njewe nahereye mu cyaro narinabona umuntu yishyurira ishuri. Ubona ndo umuntu wa mayibobo pe. Ejo ndi barambwa ati nudatsinda nudatimo kama batatu ambwa ati nakoje ngiya kunyishyurira. Numva pe buzima buracice neza neza ncuka intege. Ariko njye muri yo mbyutse nago nyansenga ariko narabyutse munsi yo gufata bureti narabyutse nsenga amasaha 5. Ariko njye mbyutse nago nyansenga. Gusa wabyutse sangaye. Kugira ngo usenge. Tangira ibaza nyine. Turya njye mu rugo turya amasaha moya. Tangira ibaza amasaha 5 kujya mu gitondo hagere. Saa 2 saa 3 saa 3 saa 4 saa 5 saa 6. Tukageza saa 3 kongera tugatangira saa 7 saa 6. Njye ubundi. Kibazo rero Fabri uba wagendeje kuko bahuye n'umuntu wumva ibyo urimo kuvuga uri muri atubeshya. Ntacyo bitwaye. Wawaje mukanya ni ari minota 5. Ni wa muri kino giye gutabesherega. Yagusibindwe kukubesha. Nabona wa ministere bicuye ku nayo bavuga ngo ni byamamara. Narabagera bakadomamo bakabesha. Kandi ari wa ministere bizewe n'igihugu ariko bakabesha. None giye umwana w'umuntu ni gute natabesheza. Aba ministere bayoboye igihugu nabo babesha. Njye mahita nengo Fabrice. Gwanza bahita Fabrice. Ibintu byo kwibasira inzego byo tube tubiretse ubwo nta mu ministeri ngenda abona yabeshye ariko reka nkwibariza ikibazo kimwe mbere ko dutangira ikiganiro hari umugani maze iminsi mbonye waciye ubuca ku kiganiro kuri X Large ukiganiro wagiranye na Manibla ndagira ngo nkubaze uriya mugani wanditse he wahukuye uriya mugani wahukuye ku gipapuro mwarimu yaduhaye na hantu nyine uko kuno mwana wa dereza rutonde rw'imigani twandika byanacyo kuri deprecator tubwanga ngo nitubyandukura hano serpenda byandika ndabyandika none ngeze ku mugano w'amagara 2 na kanga ko ari imigani 333 maga 333 imigani none ngeze ku mugano wa 2020 na kanga he mbona ati ikimasa kimico myiza young children is kwega mabya Je birananga. Oya bivuge mu kinyarwanda bivanga micyo nyi. Ikimasa kimico myiza abana bagikurura amabyegere. Ikimasa kimico myiza abana bagikurura amabye. Bagusobanuye ku mugano usobanuye iki rero? Mu busobanuro baguha. Nyine bishana ati kumuntu witonda. Iteka ryose amukoraho icyo bashaka. Baramumenyera mbere. Nyine barakumenyera. Nimba nawe witonda. Ndako nyine mvugira umujinya ha. Kubera iki iyo umuntu rero yitonda bamumenyera utekereza ko biterwa n'iki fabo Erega rimwe na rimwe mu buzima umuntu ahora nibigerageje ariko ngenda muse iyo witonda buri muntu wese agukora icyo ashaka kuko ba witonda ufite umutima utuje ucecetse ubu bahereza nyine mbego unyibanyurizamo akantu kakabaye unyibanyurizamo akantu kanyerera nyine niyo mpamvu umuntu abagukora ibyo ashaka ariko yagora reka ngusabe ikintu kimwe yego ndagira ngo uno mutipe uje kumunyitira kumwitaho gute? Tuza. Arashonje se? Oya. Ndo kumunyitira. Ndaza kukubwira ikiganiro kigiye kurangira. Ah. Ariko reka mbabwire pe. Ngiye maze gukora hano ibiganiro bitatano kuri yago. Yego. Ariko niwe muntu wa mbere twakoranye nkavuga ati turakoranye. Iyo tumaze gukorana indi byimba ngurya. Ariko arabo dukorana wajya kajya ngo ndananutse. Kandi tumaze gukorana. Ariko yago tumaze gukorana indi gana ngurya. Ariko ahubwo bashyiraho akantu bashyiraho gasoji wo harya ukunda ka brochette kihene cyangwa beef ni shake bari igikeri gupfa ari brochette oya ndashaka ishaka yumva ushaka ihene cyangwa inka inka shanaba ihene aka pana indi banga we bagushyira iki nge bushingiye nacyo nahaze nge ndarira kagugu niho menyere hehe kagugu mountemero mountemero nge niho menyere habutu n'umunda tu Okay, kuburyo utari buze kugira wonye gasoji bamuzaniye kabrushete. Ah, buriya hari ibintu mutajya mu mwari. Nuko ndabizi iki n'abashaka. Hari itako ry'inkoko. Aho gikumba neza itaki indirenge. Nusa no ntibari gukorera. Oya, hano ntabwo bari kora nkuko aryifuza. Kandi ari yuri buryishyure. Bitwaye iki? Uyazana ushaka kwishyura itako ry'inkoko ku 10,000 kandi hari itako ry'inkoko rimwe ari 5,000. Shane ko, reduce the money please. Reduce your money in good ways or in bad ways. Ero shaka ko nyagu. Cash. No money no life. Ariko Fabri, niki kintu gishobora kuva ku isi kikakubabaza ko kihavuye. Kitari ku isi kabisa ukumvura babe cyakigahagariko. Kigahagarika? Ku buryo abantu batongera kukibona cyangwa kugikoresha cyangwa kuwe. Ngiye buri kintu cy'ambere nkunda kuri nusu. Nkunda mama. Nkunda mama wawe.
navuze ikintu ikintu cyahagarikwa ku isi cyaba kitagikoreshwa ikintu birakubangamye cyaba birakubabaje ikintu se cyahagarika ino za suna avuga ngo kireka mvuga nk'intu nk'ubuyobozi ubuyobozi uramutse nubwo bwahagarara icyumweru igihugu kite gisubira hasi cyane urari ibintu ngeje kumva ngo Amerika y'umuriro ugiye nubwo agiye ni cyarishye itiva ku mwanya wa mbere ku isi buri bihugu byanjye biri gutiganwa iyo umuriro ugiye wari kugera barushanwa barushanwa ariko fabri nk'ibyo nabibwiwe ni iki What is the meaning of Kumyaka 13 nini? Yego. Ubu ni 14. Nimba pe nje no kubivuga hano. Umuntu w'umugira neza azangura telefone nini ya touch. Ariko nabwo njyewe na iyo telefone ya nini ya touch nayo ngira. Ariko nshobora kumenya ikintu cyabaye. Wowe ufite YouTube channel n'ukimenye. Ubigenza ute rero? No mfite inshuti mfite abavandimwe afite amatelefoni manini nge na mfite pe mfite butushange Dr. Sarongo yamaye mu bugeshe ya gagandi gaguye mu mazi ganje uyu we none hari mu gihombo gikabije telefoni yaguye mu mazi n'ijuru agiye koga abadatumana na biri n'ose ubundi mutunga telefone kuri ino myaka gwe yarango yitunga barayinyatsa nge iki mama mama nayo itunze nuko nuko ndo mvugane na mama ye mvugane na njewe akare karayinyatsa kuko nyine ngende mushanga za kare njena nuko nari akagara nuko nari mudugudu akarere karere karayinyatsa tiwanza wigasha telefone zawe zose wowe naga ari umurenge apa yena akarere sino mudugudu sino akagari na akarere karambwa ati zane yo telefone bahereza mama none ubu ngunsige ndeba mama ari kwivira Atara shira hibi cheris ese yago turetse kubese ko kina umuntu ugiye guhamagara ngo ko kina nimero idahamagarwa ariko WhatsApp ukayikoresha ko kina nimero itaje hamagara ari mu kayi nandi kumva ngo aro oya nimero yako kitaje hamagarwa nimero yako kitaje hamagarwa umva ari ikibazo wari wateguye kumbaza umuntu bita kiroso uramunze kiroso eh ndamwumva uramwumva nawe ni inshuti yanjye nawe yamene nimero yawe uzisukuzisa arazikuye nonde guhamagara igacamo Nifata undi munsi ahaga nimero kompozi nimero yawe itwaye ibahe iba munsi mu butaka ibona reza rimwe gahitongera gasubiramo ibahe nanjye reka nkubaze nimero yanjye ko ari yanjye igutwaye iki kuba imeze uko unawe kabufiti yawe nino kwa kina umuntu waguhamagara eh oya banza subiza icyo ngicyo nimero yanjye urabyivugiye ngo ni yanjye ko ari yanjye Nawe ukabufite yawe. Nuko cyacu nuko nagerageje kuguhamagara riskor muri telefone yanjye ni nka 80. Nagerageje guhamagara telefone yawe. Ikanga. Biranga. Ngo muvugane je job. Umuvugane je. Je dashinzwe kumenya. Amba. Nzimenye habiki. Ese ya tugita magaje. Kuki sa ugita tugita mu cyane. Oya. Aho nyine dutuza niba ari yabandi ni yabandi gikoresha ibishoboka. Reka tugaruke kuri gasoji gasoji. Fabrice hari ubuzima yabayemo nawe hari ubuzima yabayemo uyu munsi ubuzima yabayemo bwo ku muhanda rimwe mu isomo rikomeye cyane ujye usangiza abana bakiri batoya video yawe ijya hanze abantu bari baje batuye umwana itangazamakuru riri kugeraho ubuzima bwe burahinduka uyu munsi rero urebye ubuzima wabagamo n'ubuzima urimo kuba uyu munsi bitandukaniye Bitandukaniye he? Ahantu bitandukaniye ni ahantu hamwe rero. Ni hehe? Ubu ngubu ko mbere ari njye watungaga mama ubu ari njye na mama ninde utunga undi. Bimeze bite dusobanurire? Mama ni we untunga. Ah. None se nyine buretse nkubwiye. Icyo ni icya mbere kigaragaza ko ubuzima wari urimo butandukanye n'ubwo urimo uyu munsi. Mbere niwe watungaga mama kandi ku myaka y'imike cyane none ubu niwe usigaye ukugaburira akwitaho. None aho ikindi? Aho nararaga naho ndara biratandukanye cyane. Nararaga muri rigori urara kuri matara dodomo. Dodomo. Ya yindi wasa. Ehe. Noneho ikindi. Aho nabaga si ukuvuga ngo nabaga ku muhanda ahubwo aho mama yabaga. Hari hananeye ubwo. Naho yarahimutse. Wow. Ajya nyine ajya naho ahajya ahatabuteye cyane ariko buteye buhaye nene se urajya nkubwiye ngo yagiye ahabu ahatabuteye ikindi tumaze kubona bitatu ikindi ni kera ikindi ni uko ndyama neza nkazinduka nta kinzindukishe ngo nta stress mfite nyine mbere wa yararyamaga ni iki cyakubyutsaga mbere nararyamaga byajya mu masasta z'ijoro nkahita nibuka yuko mu gitondo hari igaraje nasizemo boro yanjye kandi iyo boro ni baramuka bazamu bayibonye nibo bari bwayigurishirize
narugo baramwiki mu gitondo ubwo nkazindi ku rwakare mitangenda nyitsimbura mpimuza bibiri byanjye babima nsubira mu rugo usubira mu rugo eh nkayahereza mama umuntu ukaba wabaye ugahita uryama cyane ngo wahita ukomereza narayamuhezaga nkisubira kwisyagera no kwinkwera za tineri yala mwumva ubuzima abantu bana baba barabayemo rimwe na rimwe duhura nabo tugaseka bakatubwira story tugaseka ariko tujye dusubiza inyuma ibihe turebe gasoje uko twamumenye uyu munsi kwameze bitandukanye nuko yarari bitandukanye nuko twamumenye Fabrice nawe uko uyu munsi azwi cyangwa uko ameze bitandukanye cyane nuko yarameze mbere hanyuma uyu munsi uti mama ni wundeberera ni ijambo rikomeye cyane kuba uyu munsi umwana w'imyaka ufite imyaka ingahe gasoje ubu ngumaze kugira inga 13 kwigabanya nkaho wamubyasha ehe bavuri kubirakarira ngo urinde wambyasha ndi kukubwira ngo jo urinde wambyasha nuko jo wavuze ko jo wavuze ko akoze bidi kandi bidi dorukana ufite imyaka 14 ubwo jo akoze bidi 15 ndaje byo byose reka nkwereke n'uzi ushaje kuvuga ko kurusha umwaka umwe eh birumvikana muratse nya nkubwira umva nkubwira nawe iki ndabona utegeshaka kwigabanyiriza imyaka kwise oya muratse nyine mubwiye fa bizikira umwana nawe Eh, abone tangubwi. Gasoje urabona gasoje kuruta. Afite ibimenyetso bigaragaza. Uyu mutwe ni uw'umwana. Ndabishira hanze. Ndabishira hanze. Umva Fabrice, letse gato ngiye mwibariza. Uwo mutwe ni uw'abana. Darwa, arega bibaho n'umuntu mukajya mu natero ko mutsho no kuzabyara umwana ugasanga afite igisha bakirenze iki cyanjye. Kandi ndwa mushugunye. Se usha gusanga afite igisha bakinene. Kenzi kicyanje Ese Fabri wigeze uko kamenyo kwa ku mwana ko kamenyo Yena arginye ryarigikura Ndanyera ari nkagwashirika vama Ako narginye ryarigikura ngo ngurye ryivanyemo Ndavuga kwa ku mwana avuka akagira igihe cyo gukuka amenyo akamerande Iryinye rya mbere narikuza mfite imyaka 12 Nanyereye kwika Yari Nanyereye kwika Hari ryari Yari ni vuba hanyine 12 Yagenda ari kutekera aha ariko Fabrice kangubwire ngende shaka kuzajya Saint Catherine makoko isama yagiye nkagenda ngabaza abantu bose abarimo bakwigishije ibije mva yagiye nashakisha neza imyaka yawe oya isama yagiye mwarimo mushyira ku Rwanda nyamuga ati se uzi imyaka yanyu ura mwana afite isama ravuga ati afite 9 ngo nguki Jena migisho mambara afite 14. Wo nigeje mu gatandatu. Ndo apu. Urandute. Cemere urandute. Yarangiye. Ebana. Bakwishye ufite imyaka 14 bakwigisha primaire. Mu wakange mu wambere. Watanye ngune nko mu wakabiri ngo ngubu none uri mu gatandatu uzakora icya leta. Oya buretse. Neso naguhumva ko bamushishye ko anyibwire ngo bagusubire. Erega Fabrice ari muri za 20. Gese yacu dutuye ngo aragenda yiruka ejo bundi reka bundi abantu ngo tugarure isi yacu kankureke veni yawe minita n'ubundi nabwo akurusha itanu ntuzaharirize waceceka rero ujye unyubaha ibyo nkubwiye gusa rero ntuzongere kubwira ngo urusha imyaka ngo ikintu cy'imyaka ingahe ntuzongere mba Fabri wembaye nkwibike gato nziza irakurya hariya abarimo bakwigishe bazagenda baduha amateka yawe kubera ko hari hano haza nzajya dushaka kuvuga hari ukuntu ugenda uhisha ibigwi byawe n'ibintu wakoze mu myaka yashize bigatuma tukwibazaho cyane tugendeye kubihe urimo n'amagambo ukoresha Fabri ngiye nako tujya duhura ngo nganire nawe numva ndimo kuganana n'umwana ngiye mfite imyaka 29 wowe ariko iyo ndi kumwe nawe bari mungana n'umuntu w'imyaka nka 27 n'itanu se urushe imyaka 2 ubwanwa bugiye kuzagera ku maguru ngungu gasoji reka ngugaruke uyu munsi rero iyo urebye uburyo ubyuka nta stress nkuko wari uvuze uti stress z'umugabo ku myaka yawe 15 deja mu mutwe wawe harimo ko umugabo ahora na stress ubundi wabikuye kumva ko umugabo ahora na stress gasoji nabikuye nayo kwenye ku buzima nabayemo mvuga ati ubu ngubu ni ntajya gusyaga ubwo nyerekanishije mu rugero rw'umugabo undi se undi umwana po nahahiye mama urumugabo ariko n'ubundi ndi umugabo 15
Ugomba kurenza uko ari yanje eh babimenye barabure barabure hari yatunze inzu ku myaka yawe ingahe inzu yawe ya mbere inzu yawe ya mbere kuko uracyafite andi mazuzu bakaza yanje urahitunze mfite imyaka 13 13 ah ngo numwaka utaha ariko Fabrice bwo umvuza rongora ugeze ku myaka ingahe kumva uvuze uti ngiye kurongora umugore arongora umukobwa wawe Uzawugize veni ningahe? Nuva ngo ngiye bizansaba kubanza gusaba nkakwa abana n'umugore tukabyara tukabyara umukobwa ukazamugira ute? Uzamugira umugore. None se uba wumva uzamugira umugore ku myaka yawe ingahe? Ngeje. Imyaka yanjye 32. 32. Uzashinga urugo. Okay. Uzashinga icupora mvuga ati gari ndayirambe. Duragiza. Kanje kugikoma. Ah, umugabo w'usurongo yese kanje kugikoma. Oya buretse umugabo w'ugikoma namenye igikomye mu nzu. Ako nakugukamenye. Umugabo w'ugikoma namenye agakomye mu nzu. Umugabo w'ugikoma namenye igikomye mu nzu. Cyaka gatari mu gasukari sha. Mama muri kuvuga. Asi bere nkanje sha wasajijwe n'icyayisha. Cyakora iwe baramuroje kubera icyayi. Eh. Yo bizi njyewe nabizi turabana. Mhm. Samu na chaba ta koze pe. Tuge tunamushimira. Seri. Seri. Chaba ta koze. Mugitondo kurugi kujuma cha Samu. Samu duteke chai. Uyu nguyu. Samu ndiye shaburi gambara umva mu gitondo. Samu duteke chai. Samu aracyisinzira stress zari jari binyamakuru byamugiye mu mutwe. Samu duteke chai. Yego. None se Fabrice wowe umwiki? Njye basa. Je tu wanna tell me cyangwa nagonja ngora bazaga sugera bise kese ndangira byo bintu ndakubeshe ndabeshe ikigikoma ntawe nicyo kunda ejo wundi mvuga bateka icyayi oya bateka gakoma nyine gakoma nyine gatume munda haje maka icyayi se kujya kunyarara muri toilet rika bagishijemo koma karamanza kakajya mu gifuneza kakamanza kagukirya bita refraction aha refraction ariko nagora refraction of Friday ndiri refraction ah nari nkubajije ngo umugabo wese urongoye abagiye kwinkwera igikoma kwa nari curika nkavuga ni oya naga bari byo byabimujyanye buri ikintu cyambere kigora no kuvuga ati ndashatse narane ikintu cyambere kigora abagabo banywa inzoga n'urugo hari n'umuntu unywa inzoga kandi urugo rwe rubayeho neza darana cyose nyine rero no soko cyo vuga ngo ikintu kigora n'ukavuga ngo bamwe nabamwe ndavuze ngo ikintu kigora abagabo banywa inzoga nyine bamwe nabamwe nyine kare hose impungeye kare hose Eh, ngiki. Fabrice. Icupura ribasha? Eh? Fabrice, icupura ribasha? Ngeze. Ngeze icupa se. Rap. Yeninga gafanta gapeti. Gafanta na gapeti. Ah. Agapeti fanta. Ngiye kuvuga gapeti mitsinge. Ah. None se Fabrice, umwana muto kunywa inzoga bo byumva gute? Ibyo ni umunya mara mbigaruka menye none kigana nakora mbere yo kuvuga ku nzoga. Eh. Serpe inzoga simbi. Ku muntu uzimenyere cyangwa ku muntu uzisanzwe nanzi. Ariko ambwira ati umwana akuze afite imyaka 5. Harakana nabonye muri nuza muri hari indirimbo aho kamitangira ngo ngiyeho ndashaka kama. Ntabwo yari anywe inzoga. Ariko sinshaka ko umwana uzajya umwanga wundi warwe. We yari ifite fanta mu ivide. Ngo sinshaka ko umwana uzajya ryamba gasinzera uriya ngo Ugusukune byari biri kugenda. Umwana imyaka 5 ari kugenda adandabirana naga ribyo. Yari yasinze fanta. Oya pe nyine nukora kati buri muntu wese nukora kati na muntu dushaka ko goma kugira. Cyakoze mwahuye muwanye. Nkuvuga soji. Yari yasinze fanta. Fanta se wayi nkugasinda ho. Yagore kangubwire pe yago. Reka nkubwire. Muri make inzoga siza bato. Inzoga ntabwo ari za bato kandi tunwe lesi. Nabonye ari gahunda ya ministeri ishinzwe urubyiruko ishinzwe ku
ubuzima shinzwe ubuzima ifite gahunda ya tumwe less cyangwa se tunywe less cyangwa se tumwe mu rugiro tumwe gakiye yatureke kunywa yego ariko nangiye kukubwira iyi ni iyi ni cyano yawe bita ya gotive yego ariko uzu ugatereka ushaka gukoresha turabana bagera muri batanu mu Rwanda tuje sibyo ariko sinzi hari wowe hari ngiye wa hari gasojari karyuri hari bwenge hari gashikiri Ari nundi nawe kandi nawe jo ndangu bishimunwa ndomega ku rugendo rari TV bamwita Nyoza Yitwa Nyoza harya tuye ni musanzari ni Nyoza cyagaronje cyashoronje cyoronje yarakwemeje se yangu bishimunwa ubundi ngena mwana kwise no mu Rwanda barabizi bose namwe tujya tugereka kwana ngu bishimunwa namwe tujya tugereka mugereka mu biki mu muntu nawe kuma narangose uvuga eh urakunga haye cyane ku munwa ukagira ngo nakamashini gacumuke vandarateri Kobi kanze. Urumva ukuntu urimo kutubeshya. Kamashini gacometse vandalete. Nakubwira ati nagaho mu Rwanda utabeshya. Ngo. Yine ibyo rage ku. Nago afata twashiko turabana hano gufate mitsingi. Yewe. Sha Fabri nibyo pe. Chance. Nago aba mu Rwanda utabeshye pe. Nibyo nange ku. None se wowe ubeshya iki? Kunda kutubeshya iki wenda tuvugisha ukuri. None hano bayitunze. Hano tujye kuvugisha ukuri. Ugiye kutubwira ibintu bibiri cyangwa bitatu ujye ubeshya abanyarwanda ugite ahamba nababeshya ariko reka none mbabwiza ukuri mu nabimenye ariko ndakomeza nago nzajya mbura makano ko kubabeshya. Tugire nk'ikintu watubeshye kuva igihe cyose uri kuri social media. Tugire nk'ikintu kandi tubwiza ukuri fa. Aka ko bas kamwe. Bibiri tubireke bitatu kamwe. Nuko sibona havuga ngiki. Nuko ariko kamwe konyine kabisa bitatu twabiretse kumva kuva igihe watangiye kujya kuri YouTube no mu bitangazamakuru ugiye kutubwira ikintu watubeshye kandi ukabona abantu baracyemeye ko watubeshye ugakomeza bakabana n'icyo kinyoma cyawe ariko none uvuga uti mbabwije ukuri ntari bariko nige navuga manya naravuze no kuri ya gotive oya nago ariho ubeshye kire tubwira ikintu watubeshye kabisa unza ugiye bagerwa nabikoze hariya kandi Imana Jean Paul uramuzi studio ya Country Records urakoze ibiki niko nakoreye ikiganiro nakajambo navuje mu gato gato ndabeshya aha nuko nabeshye ko nageze convention naze ningira ijyayo nabeshye ko nageze icyaka uri nacyo nabeshye nabeshye ko ninjiye muri arena nkareba mu mupira wa basket kandi sinzi nitafari police Okay. Ugiye kutubwira impamvu wabeshye ko wagiye convention kandi utaragera. Erega buri muntu wese abakeneye izina. Use mubeshye ko nagiye convention tukajya tukavuga. Dore umuntu ageze ku nzu ya mbere mu Rwanda. Kumva rwa tari izina ari izina rirenzirwe. Sha. Taje ubwenge ashimwe. Okay. Ngatubwira impamvu wabeshye ko wagiye muri BK Arena ukanare buri umupira wa basket. Nyanzi koko ibya amakipe asava hanze aza gukina muri big nyine ya BK basket ajya gukina BK Arena. Bono kyana fati kanza abeshye ko nore bi mu pro basket wa Uganda byawe na Tanzania bigaruka gukinira mu Rwanda. Nuno zahita mvuga ati dore cyamo muri buri wese adamu kavuga ati cyo ni none none. Ako byarakomeye reka nibwirira abantu badukurikiye bakuru. Byarakomeye kubona umwana ashobora kubeshya ikintu nk'icyo kugira ngo yamamare ngabibaza abantu bakuru none twebazana twica rero Gasoji nawe ugiye kutubwira ikintu wabeshya abantu kuva igihe umaze kuri social media kuko turimo turagana ku musozi w'ikiganiro tuzongera tubagarure kuri Yago TV show ariko ndashaka kutubwira ikintu watubeshye ubwira ubabwiza ukuri nk'ubuga nabeshya reka nkubwire ibintu nabeshya narabeshye ngo nagiye kwa perezida none aha nongeyeho simvuga nyine muri ariya urugwiro mu rugo ho nagiye nabeshye ngo nagiye iwe mu rugo ngo bafite inzu ngo munsi y'ubutaka ngo iyo winjiye ngo uhita ubona urukadaster rumeze gute abantu nabo ngo none nongera ngo ninjiyemo ngo nsanga perezida arimo ararya imyumba Mbakiri mbuga ni bambuzi mbuga nzafuga na zasa huko mbuga nzi cyo. Oyite zigata. Na ugiye kutubwira impamvu wabeshye icyo kintu. Shugo nari narangiza. Ayi uracyatubwira ibyo wabeshye okay. Hayi nabo nabeshye ngo nagiye mu ndege. Ah. Kandi n'uzi ko nisa. No no, Fabrice Bukaya ndabwiye ngo ngo dore private jet ya perezida avuye hanze. Mhm. Nakurambeshye. Niba ariyo, niba atariyo. Mbonye indege ariko itari Rwanda. Birantangaje. Mbonye urudege Uracyatubwira ibintu wabeshye wagiye ubeshya kuri social media
ikindi akintu wabeshye kuri social media mu biganiro iki cyabwo niki ntibukara imyaka ishize pe ntabwo byose nambyiwe umvuze ibyo nibuka nabeshye abantu nabo akavuga ati perezida shaka ruwaha hepfo mundi yabura kuyirya gute ariko uje menya kuvuga hamwe nawe perezida avuga avuga hamwe cyabona ko aratubeshye ntabwo aratubeshye avuga hamwe gute niye mvuka eh n'abantu abeshye ngo ngigise cyafashe mama ngo mvukire Kigali ya navukiye navukiye muhanga ihantu biti karama ari ninjoro mama wanjye tuma mushito wanjye bita Diane ageze hanze aravuga ngo ahita agaruka mu nzu atibika ngo mama we ngo hari ikintu kiri kunyara hanze arati arangiye agaruka babyutsa mukuru wanjye aragenda ajya kubyutsa uwo bavu ushinzwe cyangwa ari umuntu none ari kumva amajwi none n'umugore cyane nde ndavuga ibyonzi ibyo bakubwiye ibyo bambwiye kandi nanjye nize n'ese bazaza kumbwira ngo navukiye ngo bwa mutangana Jacqueline ubwo bara nico kintu nanjye nzi ariko abanabeshye Jacqueline nini yamba sinakubwiye ngo n'umuntu ufite icyo apana na mama we mama abarabyutse se cyangwa aba nyina baraje mushiki wanjye ni inkuru ndende pe ngo ngo nyine oya wa ntabwo ibyo mbibabeshye ngo hari umuntu ngo hari ufite ifuri y'amandazi no ngakwiye irindazi pe rinini denji ganini mama mushiki wanjye bita Diane ntikura muzi ngabyuka rutibikana kumugeza arajya kururirayo ngewe uri muravuga ikintu watubeshye wabeshye abantu none se kuki wabeshye ko wavukiye Kigali none nyine kugira ngo bumve ko ndi umunyamujyi ndi umwana reka yagoreka nkubwire yagoreka nkubwire turasoje rero ndakumva Fabri turashoje se manze harakantu nshaka kubwira abantu kababwire ariko nicyo wari ugiye kumbwira kimbwire narebe hari igihe umuntu wese nshobora kuvuga ngo mvukira Canada ariko fesanjye ari afurikani sibyo urinde wo kubihakana njye niko navuze turinde wo kubihakana buri muntu nakubwira ikintu cyose ushaka ukacyemera kuko tutari turi kumwe nakubwira ati navukiye za Brazzaville zo muri Aziya za Egypti ariko mva nose navukiye ubwo inda yari kugenda isaka bishaka navukiye za Amerika za Canada za England za Rwanda nizi hose karavukiye sibyo sizo mama vuze ko navukiye nubwo nshobora gukora ikiganiro umuntu wo hanze umuntu uri muri Amerika akamagambwa ati ndagufana usho kumva naravukiye aho ngaho kandi ni mu Rwanda abantu bari muri Amerika barimo kukureba ariko bumva icyongereza gusa ugiye kubasuhuza unabibwira nurangiza unabacira umugani w'icyongereza ubundi dusoze ikiganiro Hello my guys, my name is Nofar Bisman from Toronto, man from Miami, as known me as I'm the first sports index or country of Rwanda, as you know. I come from Nyamasha, the district sector of Kanjongo, Seviri Zirwakagaju. If you want to know me, come there. You may see me on 07. 07, are you hearing very well? 07792239. Or you may call me. What do you want, Mama? 07. What do you speak English? Those people, they don't. What you want. People from. Wait, and first greet my people in America. As you know, I come from in another country, but I am in Rwanda with my friends. But I encourage you to make subscribe on Ugenonai TV, Yago TV show. If there is another one, if you want to know the name of God, you go on Rwanda Gospel Show. Do you know that one? We want to know about God, and you may go there and you find many things. But for me, my name is Nengu Fabrice. My name is Nani Dadadan. Everyone who knows, who want to know is me. My things talks, but not me. How? I can't talk because how your things talk. My things how talk. Like when you know that the man goes in Lugira there where they make the team, where the president goes. You know that man is talks very well. Because to enter there is another case. To enter there. Not my everyone friend. Can enter there. My friend, there's sometimes tell him. There's sometimes that you joke, but that you don't enter there. That means that you have something in your head. You can't enter there when you have like things of bubbles. When you are empty. Empty as emptying. But let me tell you as well as it is encouraging.
You may all of them see whatever you need. You may, if you want to make a kanyenyeri, it is the number. You return after and you put it there with down, they make a kanyenyeri. That is good. And this man has the birthday. You may help him and he gets something. Everyone, we need to eat. Okay. We need to encourage. Okay. So, go thanks. Baravuga one is upon a time. No man is an island. But me, I told you what one? I know. No man is an island. Three. No one died by you. Okay. Dusoje ikiganiro cyacu rero tugisoreje aha. Shimire cyane Gasoji, shimire cyane na Niyonkuru Fabrice. N'abana bakiri bato ariko nibahabwa umurongo mwiza cyane bazaba abantu bakomeye. Kuko n'ubu ngubu tuvugana n'abantu bakomeye, yuganiriye nabo bumvamo ikindi kintu kitari kidasanzwe. Hari ibyo dushobora kuvuga mukumva turimo turatebya, hari ibyo dushobora kuvuga mukumva tuvuze wenda dukoresheje imvugo itaziguye, ariko ni ukugira ngo bisanzure, kugira ngo bisanzure tumenye ikibarimo, kuko umuntu atabafunguye ngo bisanzure ntabwo umuntu yamenye ikibarimo. Rero abenshi mushaka kuvuga muti bano bana barashyanuka bagira gute, oya, wibyumva muri iyo ango, wibona abana nk'aba turimo kubaganiriza ngo byumve muri ango yo gushyanuka cyangwa se muri ango y'ikintu kibi, ahubwo tubahe inzira tubaganirize. Kandi kubaganiriza kwa mbere ni ukubabohora bagafunguka, tukamenya ikiri ku mutima wa Gasoji, tukamenya ibyo akunda n'ibyo yanga, akavuga na bya bindi bibi byose, ahubwo twe tugashungura tukamubwira ngo ibi ngibi si sawa, ibi ni sawa. Ikiganiro gisoreje ahangaha, twe turi mu murishyo As Gallery ni hano Kimironko. Mbashimire cyane, shimire Gasoji, shimire na Niyonkuru Fabrice. Nimero yawe se tuze kuyishyiraho cyangwa dushyireho ya Gasoji? Mushyireho iyanjye. Oya, ariko twese nimba kwese ninge kukwihurira ku muntu. Ariko Fabri, ari akabazo kamwe ushaka kukubaza. Ari amafaranga n'abantu ukunda iki cyane? Ari amafaranga n'abantu, nkunda abantu kuko nibo bakora amafaranga. Ukunda abantu kuko nibo bakora amafaranga. Mugandi wawe, reka mvuge ya nimero dawe utaza kubyibagirwa. Ni 0787 8767. Wayumvishe ariko cyangwa ari guseka? Oya, bavuze ko wikundira abantu se ko ushyizeho nimero. Niyo nyishyireho. Nimero kubera ko abo bantu bakunda. Oya, bavuze ko wikundira abantu. 0787. Karindwi. Ushyizeho nimero kugira ngo bigende bite? Kugira ngo nyine. Kugira ngo abo bantu. Mudufashe dutere imbere. Nimwegere Rwanda rw'ejo hazaza. Betse gatoretse. Ushyizeho nimero kuko ushaka iki? Ikiganiro cyarangiye. Ushyizeho nimero kubera ko ushaka iki? Nyine se. Urashaka abantu cyangwa urashaka amafaranga? Ndashaka abantu, ushaka n'ipinda byose ndabishaka. No money no life. Okay. Gasoji, ubutumwa bwawe ku bana bakiri ku muhanda. Ubutumwa bwawe kandi utange buno butumwa ugendeye ku byo wabayemo, unagendere ku byo urimo kuba uyu munsi. Ubuzima urimo kuba uyu munsi, wibuke aho wavuye naho wabaye, hanyuma wibuke ko hari abandi bana bakiriyo. Hari ubutumwa wabagenera? Ubutumwa bose nabagenera icya mbere. Wowe ntugire ubwoba, byose birashoboka. Nuko yumva yuko nyine nubwo nyine wowe ujye utambuka imbere, bamwe bakagutuka, abandi bakakugirira neza, wowe ntuzumve yuko nyine you are alone. Wowe ntukumve yuko nyine uri wenyine, wowe uzumve yuko ufatanyije n'abandi, kandi niwihereza ibintu by'ubujura. Erega, reka mvuge n'iki ngiki ntibabwire. Buriya iyo umuntu akugiriye icyizere, azi ngo uzagenda uvemo umuntu mukuru, umuntu w'icyitegererezo, nawe azajya avuga ati uyu muntu ni njye wamufashije kugera aha ngaha ageze. Ariko wowe ibyo bintu yaba ari kugukorera ukamutenguha, ukajya mu bindi, wowe ugashaka kwishakira inzira nyine. Icyo kibazo ni cyo kintu abana benshi cyane, bamwe twabaye mu buzima bumwe n'abakiri mu buzima bumwe bumeze nk'ubwanjye, mwese rero inama nabagira, ntimwihebe, muhumure, Imana irabazi. Kandi ntukumve yuko ubuzima burangiye. Buri gihe nuzajya ubona ibintu bitariho, ujye upfuka musenga Imana. Nyine na Imana nayo ifite ubundi ukuntu ibigenza, ibintu bigasubira mu murongo. Rero nawe mwana uri ku muhanda ubabaye, ntuzumve yuko uri wenyine,
work with others. Yeah. Fabrice. Fabrice we. Fabrice giri message genera abanyarwanda. Abanyarwanda barimo kora kino kigano bose ahantu bari kwise. Ndababwira ati kunda mugenzi wawe. Nuko wikunda biri namu mategeko 10 y'Imana. Ngiye buri kiganza njya mvuga amategeko rimwe ry'Imana. Yego. None aha ngamvuje kunda mugenzi wawe nuko wikunda. Gasujari inuza hari kigano kwa turi gukora ku Rwanda Online TV arambwira ati dore ngo inshuti ya hafi iruta umuvandimwe wakure. Hagi nagishije ku mutwe. Inshuti ya hafi iruta umuvandimwe wakure. Ngo rero nuke nubwo mwambubana mu gipangu muri abanzi kimwe cyangwa mura ariko umve ko ari umuvandimwe kuko ejo nuza gutabara aho abandi batari. Ubuse ko ndi hano i Kigali. Ubuse mama ari gize kimbaho yamfasha kuko ari nyamasheke ariko gasoje yambasha kuko turi kumwe. Niyo mpamvu ifite hafi iruta umuvandimwe wakure. Murakoze cyane amagambo akomeye ibyo nababwiraga ngo tuba twavuze ibisekeje tukatebye tukagira gute ariko nanone bano bana barezwe neza bakerekwa umurongo nyawo kandi nibyo turimo bazavamo abanyabwenge igihugu gifite kuko gasoji ntabwo yazaba umugabo ngo yibagirwe ko yabaye ku muhanda. Fabrice ntabwo yazaba umugabo ngo yibagirwe ko yigize kuba hasa adafite ubushobozi buhaguruka. Ntabwo yazaba umugabo ngo yibagirwe ko igihugu cyamuhaye amahoro, cyamuhaye uburenganzira bwe, cyamwigishije, cyamuhaye inzu, cyatumye mu rugo hongera kugaruka ibyishimo. Reka mbashimire cyane, mwakoze cyane, shimire Gakire. Mugende mukore subscription ku Rugendo Online TV, ni channel ya Gakire Samu. Ni umujene nawe ubafasha cyane, ubaba hafi. N'ubu ngubu babangezeho ari we bari kumwe nawe. Iyo bari i Kigali, abamenyera icyo kurya, icyo kwambara, icyo kunywa. Mujye mureka dufate umwanya dushimire abantu nkabo. Kuko uyu munsi mwe mushobora kurimo kwinjira ngo ikiganiro cya Fabrice na Gasoji kuri ya TV show ariko uwabikoze yitwa Samu Gakire kugira ngo aba bana bangereho kugira ngo tubonane ni Samu Gakire wabikoze. Urabona ko bambaye neza, Gasoji yambaye neza cyane na Fabrice yambaye neza cyane. Ntabwo umuntu akibabonamo yasura yo ku muhanda cyangwa yasura ya isa nabi. Bashimire cyane, shimire umurishyo Arts Gallery hano Kimironko munsi y'isoko. Shimire umutuzo kuri kamera. Hanyuma amwite umutuzo ushashe kira kibebe amwite kira kibebe akite umutuzo yose nagize Fabrice kuki uvuze ngo izina ryiza ukora hano ku mutima nje ndi umutuzo nyine agira umutuzo n'abamvu nari nabona avuga ijambo nari kiganiro cyarangiye. Mukore subscribe kuri Yago TV show mubane imana n'abane namwe no kuri Rwanda Gospel Show yaman.